Ugira ubwenge? Yaba iri he se? Ugira ubwenge wowe? Natwaye mashini yari iri hano mu gitondo. Njye uko ubizi uyu munsi njya nkoresha mashini. None ko umugozi wasigaye? None se nyine ko umugozi wasigaye nyine nimba naguhaye. Yagiye he? Inde? Wanyuze he ko hari ahari hafunze, ko bazatwiba? Si uri guseka? Niki gisekeje hano? Siko warakaye. Dore ko ari kureba. Reka, ntabwo bumva ibyo umuntu akubwiye. Taraza tara telefone kupa, reka bahamagaye ubwo uhamagaye babuke mu byagenda kutabucenze. By'urukundo se. Hello guys, bimeze bite? Sinizere ko bimeze neza. Nk'uko ubibona, ubu ngubu nibwo nageze mu rugo, ariko nabanje ndakontorora neza nsanga umugore araryamye neza neza neza, nta no kwikoma. Mumaze ngo bimeze gute? Ndatekereje se nayo tukaba dufitanye ikiganiro uyu munsi mu kanya aya masaha, ariko nagiye nsanga araryamye, ndinjira kuko mfite urufunguzo rwa gate, ndafunguye ndinjira nsanga yasinziriye. Ndavuga se nta kintu nakora? Uribuka ubushize ibintu yankoreye? Nizere ko mubyibuka, ibintu yankoreye ejo bundi ambeshya. Nanjye ako kantu ndacyagafite, ngomba kumwishyura, ngomba kumwishyura. Natekereje se ni iki nahita mikorera aya masaha, ni iki nahita nkora? Ndavuga ngo hano muri salo harimo laptop, harimo mashini yo nkoresha ku kazi. Ndavuga ati nshobora no guta noneho naza nkigira umuntu nyine wa danger ufite uburakari bwinshi, ndebe reaction z'ukuntu bwa gazi. Ntimuze guhomba, ntimuze kugira, murebe ikiganiro cyose mukirangize. Nuko gahunda zimeze. Noneho hano mfite cameraman wanjye, twaba tuzanye n'ubundi tugiye gukorana ikiganiro, tugiye kwinjirana mu nzu gake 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 gake. Guys, wowe utarakora subscribe, make sure you make subscribe kugira ngo mujye mubona video zose zikomeze kujya zijyaho buri munsi. Guys, gake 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 ataza gukanguka. Kamera, ugerageze wihishe aho ngaho. Nta kintu, ndajya kubwira gake gake menye ko uri mu cyumba. Ngwino, ngwino tubanze twibe iyi laptop tuyihishe ataza mbona wamera mubwira nabi. Gake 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 gake, ngwino. Mashini ndayihisha hera. Uyu munsi ntago anyira, ntago ncika. Reka mbanze nyishyire hanze, reka mbanze nyibike hano hanze. Uko byagenda kose, reka nyishyire hano, reka mbanze nyishe hano. Shyize aho ngaho hasi, nta muntu wabibona. Don't miss, don't miss. Ubu ngubu reka ngende mu cyumba banza njye kumubyutsa numva uko avuga. Guys, tubane, tubane, tubane. Bebe, bite? Uri mu biki? Kuri phone. Eh? Uri mu biki? Uri mu biki? Uri kuri phone nande? Eh? Papa, sawa, ndakuvugisha mu kanya. Ese nta nubwo wakumva abantu ntabwo wakumva abantu bari kuri telefone Bari kuri telefone? Binjira mu nzu? Ko warakaye se? Oya, ntabwo narakaye. Ntabwo narakaye rwose. Ngangwino. Ndi kuri phone. Eh? Ndi kuri phone. Nese uzi inshuro naguhamagaye? Ntabwo nakumvaga. Wari uri gukora se iki? Wari uri gukora iki gihe Kuvugana n'umuntu. We muntu, ubwo uri kunca inyuma. Ndi kuvugana si voice. Ninde se? Si ko uri guseka? Ni mama Rora yewe twavuganaga. Aya, ibyo bintu ntabwo biba ari byo, Imana. Igihe umuntu aba Ko warakaye ra? Nta no kunsuhuza. Gusubiza se n'iki kizakoze? Kuko Uri mu biki? Kuko ndi mu biki? Ese wagira ngo sinzi satani iba yaguteye. Ndi kuri phone, mbabarira. Ngo? Winjiye ryari? Nije nyine ryari? Ubu uri gukora iki muri iyi nzu? Ni akahe kazi kandi mba naguhaye? Ninde? Wanyuze he ko hari ahari hafunze, ko bazatwiba? Si uri guseka? Niki gisekeje hano? Siko warakaye. Dore ko ari kureba. Reka, ni ukwirirwa uryamye umunsi wose, nta n'ikintu na kimwe watekereza gukora. Dore ndi kuri phone, ntabwo nari Kuri phone se? Kuri phone ni iki uri gukora kuri telefone? Ni iki cyinjiza uri gukora kuri telefone? Ntacyo. Nta nubwo woza. Noze kandi ubona. Nasi ko nubwo uri kunuka. Wagiye kakunsetsa koko, ndi kunuka ute? Ntabwo ugira hirya. Base baramwiyatse. Hejuru se gute? Noze mani, none se ubwo naba niriwe ntoze izi saa? Nose ni ibiki biri kunuka muri iyi nzu? Ni ibiki biri kunuka? Ndabizi se? Ni ibiki ahubwo se unyuze he? Ni ibiki byashiririye? Ni wowe? Simbizi, ubwo wasanga ari wa muhungu utetse. Oya, tete, oya, hari ikibazo kiri muri iyi nzu. Kandi urwaye giripe uhumurirwa ute se kandi urwaye? Ufite amafuti menshi. Mama rero se ko ntashobora gukomeza kumuvugisha, umeze ute? Ngo? Akazi kameze ute? Ngo iki? Noneho uyu mugore. Ese ko waba uzi ko warakaye? Ngo ushobora kuvugisha nde? Nde? Ubundi ni iki cyakurakaje mu magambo abiri make? Mu magambo make, ni ikihe kibazo ufite ku buryo uva mu kazi kaza uri kuntuka? Urabona nagututse? Nta nubwo Ni iki kibi bagusuhuje. nakubwiye? Ni iki nakubwiye? Nta nubwo Njye nzaza nsange uri kuvugira kuri telefone ngo none ngo iki? Nese ntabwo nakumva. Kuki Reba. utabanje kumpamagara se ngo Nari igihe naguhamagariye, ntabwo uba wumva ibyo umuntu ari kukubwira, ariko wowe ubundi ufunge? Ni busy. Ntabwo uri kumva umuntu. Umva, umunota ubu wataye iwanyu, nta soni. He, natata nawe ugataha. Nese wabwo ngaho nsuhuza. Welcome. Ngaho reka kurakara, mbabarira. Ngo iki? Uzajya usanga nicaye hariya ku muryango utegereje. Umva mubwire, hano nta kindi kintu ushinzwe, ni ukumenya ibyinjiye n'ibyasohotse. Mana yanjye. Uri kumva? Nshinzwe imisoro ya hano. Mbese ubwo ngubwo ni gute umuntu yinjira mu nzu ntumenye ngo yinjiye? Iki telefone uri kureba ni ibiki ubundi uri kureba? Wimenye se ko wangurira indi nziza Genda. kurusha iyo? Umuntu ntabwo wumva ko ari kukubwira, ariko Ntabwo ndi kubyumva. Cyangwa ni uko nguko abantu mukubitwa. Nkubita. Ni uko abantu mukubitwa. Rero ibintu uri kunkorera ntabwo Soni. nahita nitahira mu Watashye se? Taha. Ndataha nijoro. Mu kanya uransaba imbabazi, ntabwo nkubabarira. Dore ikintu kiri mu Paka. ngofero yawe. Aho. Do, harimo akantu kameze nka Watse ko wajya wumva ibyo umuntu akubwira, ariko ubundi wowe uzajya ukora amakosa, uzana ibintu by'akavuyo hano, eh. Siko warakayira. Ganda mereza laptop, meza mashini ikoreza akazi ya laptop yanjye, yimereze na meza akazi Banza umbwire kageze. neza nibwo njye kuyireba. Ngo? Banza umbwire neza nibwo nyiguha. Okay, meza laptop yanjye nkora akazi. Akaye kandi uvuye mu kazi. Mpereza laptop yanjye nkora akazi. Ntayo nguhaye. Wambaye laptop nkakora akazi. Ntayo nguhaye. Wayishyize ejo, wayishyize nijoro. Ayo mpaye cyangwa ubaye sinzi n'ibintu buri gukora wowe. Gira vuba. Ayirimo aho sinayisize aho ngaho mu gitondo? Ntayo ni ukuri. Eh, nayisize aho ngaho, aho siho yari iri. Umva, gira vuba vuba, ugere ukora ibyo ukora vuba vuba se. Ndebe ko nyibona mu cyumba. Wajyanyemo none se ubundi babwirwa n'iki kubyiba ibintu uba wiriwe uba warangaje inzu yose? Gera vuba cyangwa utahe iwanyu vuba ubure none mbura mashini utahe iwanyu. Iwanyu ni hehe? Urahibuka? Eh? Ntayo. Ngo? Ntayo ndi kubona. Ntabwo uri kubona iki? Ntawe, ntabwo wayitwaye se mu gitondo? Uri umusazi. Ugira ubwenge cyangwa ugira ubwenge? Yaba iri he se? Ugira ubwenge wowe? Ndatwaye mashini yari iri hano mu gitondo. Njye uko ubizi uyu munsi njya nkoresha mashini. None se ko umugozi wasigaye? None se nyine ko umugozi wasigaye nyine, none natwara mashini singura uyu mugozi, nagenda n'umugozi uri hano? Nta soni. Ese yagiye he? Ese murambaza wowe? Ariko ubundi wowe uba ufite ubwenge bungana kangahe? Ni bungahe ubwenge bwawe? Ni bungahe? Ese buri he? Eh? Ubwo buri he? Ni he? Nako iri he? Jya gushaka mashini, va imbere wawe, imbere wawe, ndagura hano kwa ngawe. Jya gushaka mashini, jya kunshakira mashini nikorera akazi. None se ntabwo wayisize hariya nijoro cyagiye tugiye kuryama se, wayiteretse hariya? Ndikubwira mu gitondo hariya niho yari iri mu gitondo njya mu kazi. Wayi, uzi ko none se Ubundi waryama kuriya? Uryama nkaho udafite ubwenge, udafite umutima. Ni gute uryama? None ikibazo, nta nubwo uryamye, uri kuri telefone, uri Ngo nari ndyamye. Eh? Nta n'umuntu wigeze Wajya. wubimenya aho ngaho. Ufite akavuyo. Njyewe ibyo ntabwo mbikunda, ntabwo mbikunze rwose, urambabaje. Uri kumva? Ni gute utita ku bintu biri mu nzu? Ni gute utita ku bintu? Eh, ntabwo ibyo bintu ari byiza, bico gusa. None bébé, mashini yabaye. Urayizana nyine, Uko igenda ubizi uyizana. Nkajya nyikoraho uko Uko ubizi, ejo bundi sinagusanze uri kureba filime, sinagusanze uri kureba filime kuri mashini, wagira ngo uri kureba filime. None ngo ugiye ikora. Ejo bundi wari uri gukora iki ejo bundi? Kureba filime. None? None se yaba yagiye he? Umva, reka imikino, reka imikino. Niba ni oya. Bambwira ko bayijyanye nka ya telefone, ahantu asanga bayibye. None ko yari Ngo oya, nsenge yayibye. Reba ukuntu wowe woroheje ibintu. Kandi turabaza wa muntu aho ngo waraye, kuko nta muntu. We uhebe yigeze asanga Ntawe. Yayikubikiye. None se uri mu biki? Umva, hitamo gutaha cyangwa kuzana mashini. None se yagiye he? Hitamo gutaha cyangwa kuzana mashini we. Wazana mashini se ndayikora? Gira vuba vuba rero, umuntu azajya akubwira ntabwo kandi umuntu ataraguha urushyi umunsi umwe. Niyo mpamvu ndi kukubona kumva barabimbwiye ngo aho ngaho ntabwo mucyumva abagabo, eh, niko bambwiye. Bébé, waretse kunkubita. Barabimbwiye ngo abakobwa ngo abagore ntabwo mucyumva abagabo. Ubundi abagore ba kera barakubitwaga, ubu ngubu ntabwo wowe ntabwo uri kumva ibyo nkubwira. Ngo ndi kumva, mbabarira, mashini yawe se ntabwo. Umva, haguruka. Wari wowe. Haguruka ngaha, haguruka ujye kubica, banza ujye gushaka mashini. Njye Vuba. kwishakira? Genda ahantu hose ujye kuyishaka. Hehe? Ndavuze ngo genda no muri wese, ugende uyishakemo vuba vuba. Jya no mu gikoni, haguruka vuba vuba ujye mu gikoni, gera vuba. Kureba gusa. Urabona guys, urabona yagiye kuyishaka. Eh? Ngo iki? Nyine yishaka. None se si wowe wayisize aho ngaho mu rugo? Si wowe wayisigaranye? Uzajya wirirwa ureba utazi iyo ibintu biri, kubera iki? Arayishaka, arayishaka. Yishake uze hano uyizanye. Nta n'ikintu, nta nubwo nshaka kukubona igihe utarabona mashini y'akazi. Umva, mutangire imbere, uwo mutwe ndawumena. Nayibuze. Ngo? Nayibuze. Ngo ngwino bivugire hano. Murigira ibiki? Murigira ibiki? Ntabwo wumva ibyo. Ngwino hano, zana umutwe hano. Fata telefone wahamagare iwanyu, babwire bangurire mashini nshyashya. Ngo nyo, ntabwo bumva ibyo umuntu akubwira. Ndahamagara. Tanaza, tanaza, tana telefone, kupa. Reka reka, bahamagaye, guhamagara babuke mu byagenda kutamushenze. Ibyo uri kumbwira se? Eh? Sika uzi ko wahamagaye mabuke bamushenze, urumva banikinira mwana. Ibyo bintu ntabwo nabikuje. Ubu wari ubonye ngo uhamagare mabuke mwana. Umva ma bébé, nari ngukumbuye. Ah. Umunsi wagenda ute? Nakubeshyaga mwana. Ntabwo ari wowe buri munsi. Ejo bundi izintu wankoreye, wari uzi ngo sinzakwishyura. Ibiki se? Uribuka ibintu wahagaze ejo bundi? Eh? Mbese ibi ngibi ubyibeshye. Uribuka rya jambo wambwiye ngo kamera y'Imana irimo irakureba? Nawe irakureba. Ariko Ngo ngwiki? ntabwo ibyo bintu ari byiza. Uzajya ukora ibindi ariko ibi.